yaravuze ngo amahirwe ashobora gusanga abayategereje, ariko igihe cyose amahirwe azagumana n'abayaruhiye. Yaravuze ngo ikintu ubonye mu buryo bworoshye ntabwo kijya kiramba. Castro yaravuze ngo shimira ibihe bibi unyuramo, kuko nibyo bigufungura amaso yo kubona amahirwe yandi utajya witaho. Arongera aravuga ngo iyo ukuyeho inzitwazo zose nibwo ubasha kubona ibisubizo byose. Yavuze ijambo rikomeye ngo bicishe insinzi zawe, ubashyinguze ibitwenge byawe.